nigaga muri secondaire mu mwaka wa kabiri nari mfite urugo rw'umuryango w'abahutu nakundaga gusura abana babo bakaba inshuti zanjye nanjye nkaba inshuti zabo nubwo ntakunze kujya nsabana cyane ngo ngendagende mu ngo z'abantu kuko wararebaga ukabona bamusinzi ukabona ntabwo muhuje ugahitamo guhama mu rugo mende aza kugaruka arambwira ngo mfite gukinga ngo mbega ibintu bamukoreye mama wanjye bamukubise nta mpunga nawe umwanzi mu mutwe urimo imisumari baratsindagira mama ndarambwira ngo mbega ibintu bamukoreye ahari umuntu yafataga izima ebyiri ukagerageza gutuga amazuru yawe intoki rero ntabwo zabashaga kwinjira mu izuru rimwe intoki ebyiri kuko zabaga ari nini ukarara umeze nk'umuntu urimo gupanura ngo urebe ko byapanuka nibura nawe ukita umuhutu ukagenda mu nzira nta muntu ugukoma iyo interahamwe zavaga kwitoza zarazaga zikamanuka hariya mu gahoromani ibintu byabaga bicitse urugo rw'umuturanyi kwa gasaruhande samweri yakoraga muri minisitirape abana be bari inshuti zanjye niho najyaga njya gutemberera nkavayo ariko yari interahamwe ya yindi y'ingome ku buryo iyo interahamwe zigaragambyaga mu muhanda gasaruhande samweri avuye mu kazi yabanyuragaho natwe turimo duhunga turimo tubebera akavuga ngo nimukubite sha mbese yarabogezaga mu gikorwa bari barimo kuko yabonaga ari igikorwa cy'ubugabo kandi nta bugabo bwari buriho tariki esheshatu muri iryo joro Habyarimana avuye Arusha mu mishyikirano y'amahoro twagiye kumva ikintu kirahamutse nari ndi kumwe n'umubyeyi wanjye ariwe mama muri iyo nzu turimo turi twenyine arangije araza arambwira asanga muri shambure yawe arambwira ngo wumvise ikintu kiguye ngo ni indege ya Habyarimana iguye ngo noneho ngo turashize tumba hatuye abantu bo ku Gisenyi mbese hari hatuye abantu bafite ubugome bukabije bari batwishema ariko twebwe tutabizi bari abantu twari duturanye abana babo twariganaga hari harimo urungano twaganiraga udukuru dutandukanye ariko ikintu cyababaje ni uko habayeho umugambi wo gucura kumara inyoko tutsi abo bantu bakitwishemo batabasha no kubitubwira ndagira mbere gato yaho ya jenoside nigaga muri secondaire mu mwaka wa kabiri nari mfite urugo rw'umuryango w'abahutu nakundaga gusura abana babo bakaba inshuti zanjye nanjye nkaba inshuti zabo nubwo ntakunze kujya nsabana cyane ngo ngendagende mu ngo z'abantu kuko wararebaga ukabona bamusinzi ukabona ntabwo muhuje ugahitamo guhama mu rugo ngiye rero kubagezaho ubuhamya bwanjye hano muri aka gahoromani mu marembo y'amaduka ya safari ari naho iwacu n'ubu kugeza ubu ngubu nubwo batahasenye ngo bashyire hasi ariko barahabambaye bakuramo inzugi bakuramo amadirishya ikizu gisigara kimeze ukuntu ku buryo imbwa arizo zirukankagamo wahagera ukabona imbwa zirirukanse ukagira ubwoba ukibaza akagahoromani ibintu byabiyemo byari ibintu by'indengakamere bibabaje imitima y'abantu hariya habaye zone tambo ku buryo kugira ngo winjire hariya muri kariya gahoromani hari hari inzu habaga abasirikare njye rero mwijo ndahera ku guhanuka kw'indege ya Habyarimana Habyarimana ajya kuva mu mishyikirano yarusha muri Tanzania rwose nubwo baduhishaga amakuru bakaduhisha ko bacukuye ibyobo mu ngo zabo byo kuzaturohamo ariko natwe hari ibimenyetso twabonaga kuko habanje kubaho za mitingi amashyaka aravuka MND yari ifite umukuru wayo hano muri Kabuga witwaga Gasongo afite idarapo rya MND hariya ku muhanda w'amabuye hafi hegereye ibikamyo aho baparika ibikamyo hanyuma aha ngaha aho twari dutuye njye n'umubyeyi wanjye muri metero kuva kuri iyi tente kugera kuri iriya tente ni metero nkeya mu icumi cumi n'eshanu hari idarapo rya CDR perezida wa CDR yari Gatonde twari duturanye Gatonde rero yari umugome hariya muri kariya gahoromani iyo interahamwe zavaga kwitoza zambaye ya myenda y'ibitenge
zazaga zifite ubugome bwinshi ku buryo twazibonaga zije nta muntu yabashaga gusohoka bahitaga tumera nk'abantu bagushisha batwica tukaguma mu mazu kuko iyo batambukaga bahabwaga ngo nguwo nimumufate ibyo bintu rero byatumaga natwe kumva ubwoba buhari kuko twarakurikiraga amakuru kandi tukayamenya interahamwe iyo wahuraga na zo zahitaga zivuga ubwo nimubafatisha uburyo umuntu yaravuga waritekerezagaho ukakuza ariko ubungubu ahantu ntuye bizagenda bite umuntu yabonaga ko ari urupfu n'ubundi hari urupfu rugiye kuzatugeraho ahandi umuntu yafataga izima ebyiri ukagerageza gutuga amazuru yawe intoki rero ntabwo zabashaga kwinjira mu izuru rimwe intoki ebyiri kuko zabaga ari nini ukarara umeze nk'umuntu urimo gupanura ngo urebe ko byapanuka nibura nawe ukita umuhutu ukagenda mu nzira nta muntu ugukoma iyi nterahamwe zavaga kwitoza zarazaga zikamanuka hariya mu gahoromani ibintu byabaga bicitse urugo rw'umuturanyi kwa gasaruhande samweri yakoraga muri minisitirape abana be bari inshuti zanjye niho najyaga njya gutemberera nkavayo ariko yari interahamwe ya yindi y'ingome ku buryo iyo interahamwe zigaragambyaga mu muhanda gasaruhande samweri avuye mu kazi yabanyuragaho natwe turimo duhunga turimo tubebera akavuga ngo nimukubite sha mbese yarabogezaga mu gikorwa bari barimo kuko yabonaga ari igikorwa cy'ubugabo kandi ntabwo bwari buriho ubwo ni bwo buhamya bwanjye noneho ku itariki esheshatu muri iryo joro Habyarimana avuye Arusha mu mishyikirano y'amahoro twagiye kumva ikintu kirahamutse nari ndi kumwe n'umubyeyi wanjye ariwe mama muri iyo nzu turimo turi twenyine arangije araza arambwira asanga muri shambure yanjye arambwira ngo wumvise ikintu kiguye ngo ni indege ya Habyarimana iguye ngo noneho ngo turashize uko ariko yambwiye noneho arangije arambwira ngo rero ngo ukingure shambure yawe nawe ubwo yari ari mu yindi shambure avuga ngo uharahaze ku buryo nihagira ikintu wumva gikuze twebwe twari tuzi ko niwumva amasasu cyangwa ukumva grenade icyo wagombaga gukora ari ukuryama hasi ugakusha babyitaga gukusha arambwira ngo rero ngo ntugume mu cyumba ngo uhite uza ngo ukushe ngo munsi y'aya meza ngo nihagira ikintu wakubita ngo ntabwo ngo kiri bugufate kirabasha guca hejuru ubwo rero twaraye ubwoba ari bwose turimo duhinda imishyitsi ariko nk'umubyeyi nk'umuntu mukuru ikintu umuntu mukuru yavuze icyo yagiye yiyumvamo ni ukuri nicyo kijya kimubaho noneho mwamubwiraga ngo nurese ngo twavuye hano muri uru rugo tukagenda we yarambwiraga ngo ntabwo azajya kugwa ku gasozi ngo aribwe n'imbwa ngo azagwa ngo mu nzu ye kandi koko niho yaguye ubwo ni ku itariki esheshatu nijoro mu gitondo saa kumi n'imwe kumva amakuru kuri radiyo rwanda ngo abanyarwanda bose ngo barasabwa kuguma mu mazu yabo ngo ntihagire usohoka izo saa za saa kumi n'imwe rero nibwo imodoka zazanye abasirikare ziramena muri kabuga zijagajaga gahoromani kose twakuraga mirito tukareba tukabona abasirikare ni benshi kwa kundi batubwiye ngo duhame mu nzu kandi noneho umubyeyi yaravuze ngo ntabwo azapfa agenda ngo azagwa mu nzu ye icyo ngicyo arakomeza agihagararaho nkajya mufata nkamubwira ngo waje ngo tukagenda arambwira ngo ngewe ngo ntabwo nzajya kugwa ku gasozi ngo ubwo ngubwo uko imana izabishaka ariko bizagenda nzagwa mu nzu yanjye nzagwa mu rugo rwanjye muri icyo gitondo twarahiriwe mu gahoromani byari ibintu bikomeye abasirikare baragendaga interahamwe zaragendaga amasasu n'imbunda bari bikoreye amagerenade bari bafite uduhiri bitaga nta mpongano y'umwanzi umwanzi bavugaga rero yari umututsi bari bafite amapfuni bari bafite imyambi n'imiheto bari bafite ibintu byose byabasha kwica umuntu bari bafite ibisongo ibiti bikomeye cyane twebwe duhengereza mu madirishya ariko icyo gihe nta hantu uri bubone ho kujya kuko utaragiye nijoro kugira ngo usohoke mu gitondo barangije kugota kandi aho ngaho mu gahoromani ni mu mujyi kugira ngo ubone uko usosohokayo ugende ujye kwihisha mu gihuru byari ibintu bikomeye byari ibintu bigoye kuko wabonaga mbese bahagose bahafashe nibwo nko mu masayine twumvise imbunda zitangiye kuvuga sayine z'amanywa hariya ku muhanda w'amabuye barashe umuhungu wo mu rugo rwitwa kwa mubirigi nawe yitwaga mubirigi yatwaraga moto bamashe noneho amakuru atugera avuga ngo umuhungu wa mubirigi baramwishe natwe twahise tuvuga ngo turapfuye kandi koko nta yindi nzira twari dufite yo kuza kunyuramo
Jenoside ubwo yari itangiye muri icyo gitondo ahangaha muri Kabuga agahoromani ibintu byari byacitse abantu banyuranagamo mbese byari birenze ubwenge bw'abantu noneho bamaze kumwica ubwo twahise tuvuga ngo natwe nicyo kintu kigiye gukurikiraho mu ijoro rero ry'iyo tariki ya karindwi ariryo joro rya mbere ijoro rikomeye riguhe kandi ryaguye umutima wanjye ariyo nzira y'umusaraba natangiriye muri urwo rugo iwacu ndi kumwe n'umubyeyi wanjye ariwe mama ubwo mu ijoro ryose iyo ku itariki zirindwi nibwo twagiye kumva tumva interahamwe zirasimbuka zikubita mu rugo zari zifite ibyifuzo byose saa yine z'ijoro noneho zirasimbuka zigota ku muhanda aho twagombaga gusohokera zigota inyuma ahandi hari urugi rwo gusohoka ziratugota neza ku buryo nta hantu umuntu yari kubona ho kunyura twarebye hejuru tubona ntabwo turi butobore inzu ntabwo turi bushobore kurira tureba hasi tureba ukuntu twakwihisha hasi mu isima ibyo bintu byose birananirana barakubita baratema muro bakubita mu birahure baratema ibirahure biragwa bahezenguruka ahantu hose mbese inzu bari barangije kuyigota ibyo byakozwe n'abaturanyi ibyo byakozwe na ba bandi twasigaraniraga abana ibyo byakozwe n'ababyeyi b'abana twari inshuti ibyo byakozwe n'abantu bakure byari iby'abantu baho hafi hanyuma bamaze kutugota bamwe batangirira ku muhanda abandi batangirira inyuma mbese nta yindi nzira nahise mfata mama mubwira ngo turapfuye turarangiye tugende tujye kubakingurira iyo twakingaga rero twashyiragamo n'ingufuri mu nzu mu imbere ku buryo gufungura twabanzaga gufungura ingufuri kubera ibihe bibi twari turimo noneho twarangiza tugafungura na serire dufunguza imfunguzo ndamufataga mujyana ndamubwira ngo tujye gukingura aho kugira ngo inzu barinde bayitumeneraho kuko turagenda we yari yabaye nk'ikiragi urupfu rwari rwarangije kumutaha nta kintu yavugaga njye naravugaga akabona ari iby'abana ariko we yari yarangije kwakira ibigiye kuba turagenda rero turafungura tumaze gufungura bahise bamufata mama wanjye yakoraga muri banki ipeseri ya kera ariyo A&M banki yari umugore w'intwari hano muri aka gahoromani ntatinya kuvuga ko hari n'abagabo batamutinyukaga yari umukozi rero muri banki bakamubonaho amafaranga urumva niwe muntu wa mbere bajemo mu gahoromani ni rwo rugo rwacu rwa mbere bajemo bakurikizaho urugo rwo kundi muturanyi hitwa kwa hajabakiga iwawa wa bosco aho hantu niho banyuze undi mugore wundi bakurikije hari umwarimu kazi witwaga constance yari atuye hariya bakuye imibiri hariya hagana hariya kwa rutugu nawe bamwishe iryo joro rero mama ubwo bahise bamufata bamutangira kumufananagura amaboko turi kumwe nari mufashe gutya ariko bari bafite inda mbi birukankaga batangurana imitungo bamara kubarangira amafaranga iyo barimo banakubaza bakabona gukurikizaho kukwambura ubuzima baramufata batangira kumuvunagura amaboko ngo uzane amafaranga arahabwira ngo amafaranga ngo ntabwo ngo nyafite hano ngo ariko ngo nabasinyira sheke ngo kuko amafaranga ari muri banki ibyo ngibyo nsiga mbese barimo bamuvuna njyewe mbikinga ku rugi bamujyanye ngo ajye kubaha amafaranga kuko bayamwakishaga imbaraga kandi n'ubuzima batari bubureke noneho njyewe maze kwikinga ku rugi ba bandi bari basigaye inyuma nabo baraje banyuraho twari twakinguye kuko ahandi ntabwo bari twari twakinguye inyuma baza kunyura rero inyuma noneho nabo batangira kwinjira nabyiganye nabo ndimo mbacika ariko natangiye kumva gutaka kwa mama kandi nta kindi kintu ndi bumukorere nta kindi kintu ndi bumare noneho ndangije ngiye mbaca mu maguru ndagenda nsimbuka urugo nari ngiye guhagama hejuru nshyiramo imbaraga nyinshi pafu mpita nikubita inyuma y'urugo noneho abandi bari basigaye bategereje ko turi bukingure cyangwa bari butubone bumva ikintu kiraguye baza birukanka bamurika n'amatoroshi ariko imana iti nsimbutse njugunyaho ndazenguruka ndagenda nzenguruka inyuma y'urugo ntunguka ku rusengero rwa hariya rwacu rwa adeperi ndongera ndamanuka ngaruka imbere y'inzu y'iwacu kuko hari nijoro barangije kwinjira mu nzu mvuga ngo baramutwitse hahandi utaka ntugire ugutabara ubona ntawe kukurengera wundi wabona noneho ndangije ndavuga ngo ubuse ngo baramutwitse umutima urambwira ngo nanjye ngo iyo mba mfite imbunda cyangwa nka afite gerenade nanjye mba nkubise ino nzu bagashyana nawe n'ubundi nta kintu ntabwo bari bumugirire imbabazi ubwo rero ibyo byararangiye ndakomeza ndazenguruka muri iryo joro ijoro ryo ku itariki zirindwi nijoro rya mbere ijoro
ishuro ribi iyo rigese mita ntangira kubwira abantu nababwira ngo ubu harabura isaha mama wanjye agapfa ubu harabura isaha interahamwe zikaza ubu harabura isaha harabura isaha namera nk'umuntu utangiye kubyitegura bundi bushya bikongera bikagaruka nibwo nazengurutse nijoro mvuga ngo ntabaze nibura aba baturanyi twari duturanye bantabara wenda bakarengera n'ubuzima bwa mama niba atarapfa kuko urumva hari haciyemo iminota hasi ibirimo bimubaho ndangije ndagenda mpfumurira inyuma ndagenda ninjira mu gikari nkunguka ku mukarani wajyaga tuvomera bari abakarani twajyaga tugira neza barabagahuriraga ukeneye akaboga tukakamuha pirimusi tukayimuha mama akayimugurira tugiye muri urwo rugo rw'umuturanyi uwo mukarani umukarani yarambaye kandi nanjye kumutabaza kumutabaza nk'umuntu wari usanzwe agenda mu rugo rwacu twabagakazikatukorera arangije arangijiza ninjiza mu nzu nta handi hantu yanyakirira anakiriye ku buriri bwe yanyakiriye ku buriri bwe njyamisha byakurikiyeho namwe murabyumva ntangira igikorwa ntashakaga ntarigeze mbona mu buzima ariko arangije arambwira ngo uze ngo tuvuge ko warukira isugi jenoside yabaye ifite imyaka 20 arambwira ngo ubungubu ngo warukira isugi tuvuge ko umukobwa umwana gutya atari yarigeze kubagana ndamubwira ngo rwose mbabarira ibintu ntabwo nigeze mbikora ariko arabikora ariko ntiyagera ku gikorwa nyamukuru arangije yahise mbyuka ku buriri bwe njugunya hanze arambwira ngo ngaho ntikigende kimbwira aho ngaho narakomeje ndazerera mu masaka yari inyuma y'urugo ndakomeza ndagendamo nareba hejuru nkabona inyenyeri nkabona isi yarangiye nakwibuka ko umubyeyi wanjye ari we wamberaga byose wamuriraga byose nkumva nta kindi kintu nzimarira nta n'icyo nzanagiraho ntongera mpumvira ahandi hantu ijoro ryambereye ijoro rimbere ijoro ndetse we nanone kubera ko bakunaga kuvuga ngo kiragikobwa ngo kiri ngo kitajya kivuga ngo kirasuzugura mbese bari bafite inzigo zirenze iz'ubwoko noneho ahubwo zo kunyonona no kugirira nabi mpungira mu rundi rugo ubwa kabiri undi muntu arongera arangakira anakira ku buriri bwe we yakoze ibyo agomba gukora kandi aranayikora abonye amaze kundehereza kumimura umugore kandi nari umukobwa yangirira arambwira ngo bwabitsindira aha ngaha ibyo ni iyicarubozo nagiye mpura naryo nyuma yaho bigezeho nka 12 z'igitondo mpungira ku muturanyi wa bugufi inzu ku yindi witwa ruheriferi ndabikwa hari umugahoromani neza aho ntuye yari umuturanyi yari afite abana bato abana b'iyo bashakaga kugira aho babasiga barabanzaniraga kuko nakundaga abana n'igihe wari muto y'iwacu ni nanjye wari uhari njyenyine akunda abana bo kuza kunyirisha abantu babo nkabafata nkabakinisha nkabagaburira nkabaha icyayi mpungiyeho muri icyo gitondo urumva ijoro ryambanye rirerire ngezeyo nanone ntungukiyemo mu gikari cyo mu kinini cy'inyuma perezida ariko yari afite umuhoro baravugaga ngo bavuye mu kazi ngo bavuye gukora nta n'ubwo bavugaga ko bavuye kwica bari barabyise amazina y'ibindi
kumva ko hari igikorwa kizima bavuye gukora araza nsanga mpagaze mu mbuga y'urugo rwe umugore n'abana bari bahari yari afite abana bato umugore yahekaga ruheri ferede ariko ageze mu mbuga y'urugo rwe abona mpagazemo nari meze gutya miliyoni yanyagiwe nashobewe nabuze ahantu na hamwe nahungira arangije arabwira ngo ushaka gukora iki ntabwo navugaga numvaga bari bumungishe bakamisha nk'abaturanyi tutari dufite icyo gupfa ngo tuvire hano muri urugo aka kanya ruheri ferede ariko yahise asubira muri uyu muhanda w'agahoromani ni hari imbere ya kariya kabari k'ibiziriko aramanuka umutima warambwiye ngo agiye kuguhamagarira abaza kukwica n'utavanga arakwica umugore rero nawe yarandebaga ntibanjyanye mu nzu ngo bahishemo nibura bavuge bati guma aha ngaha kuko nta n'akavuyo nari mbateje nari nabaye isagi niyo banahisha wenda nari kugumamo ariko imana yarandokoye arangije umugore afata abana be b'indahekana uwa mbere aramuheka ahita aheka vuba vuba afata abandi yarafashe mu ntoki asohokera mu irembo ry'inyuma asiga mpagaze mu mbuga yabo noneho igiporutare cyabo bari bafite basiga bakirangaje ku buryo umuntu wamanukaga mu gahoromani yari witeteye ijisho agahita mbona kandi nta wundi muntu zari interahamwe bari abahutu b'abagome bari abagisirikare ba nabi bari baracuze imigambi yo kumara inyoko tutsi noneho amaze kurangaza amaze kurusigamo ndavuga ngo reka nyizwe n'amaguru nahise nirukanka ndagenda njya ku bandi baturanyi bo hirya hitwaga kwa Mbarushimana Jean Baptiste yari afite abana harimo ba Kantengwa harimo bandi uwa Yesu harimo na ba Nyirandatwa abana nabo twanganaga mpungirayo hari kwa sebukwe umudamu umwe witwa Murebwayire uwo mudamu witwa Murebwayire ni nawe twabaye muri jenoside irarangira turabana kugeza igihe nzashakira niwe wabereye mama mu bukwe bwanjye ni nawe wanacumbikiraga kuko iyo nzu uko nguko yari irangaye nari nkiri mutoya ntabasha no kugira icyo nakwimarira wenda ngo ndanayisana ngo nyijyemo ngo ndeke kujya kuzerera mu ngo z'abantu bahungiye nahasanze hari abantu bameze nk'imirambo bo ku rugo rwitwa kwa haje abakiga ni wowe wa Mukazayire ni wowe wa Bosco ni hari harimo umuhungu wawe witwa Protasi bari bamutemaguye bamuhimbira inyama ari aho ngaho ariho barimo bamushyiriraho utunini twa peniseline kugira ngo ibisebe bibashe gukira kandi n'ubundi nta byiringiro byo kubaho kwari guhari kuko umuntu niba atarahagurukaga twe twari duhari tubasha guhaguruka turimo kwihisha munsi y'ibitanda byaho aho ngaho niho bajyaga gusahura ibintu byo kwa haje abakiga ukabona kandi iyo masage uduseke turimo ibishyimbo turimo amasaka uducuma kubera uwo musaza haje abakiga ni umusaza wari ukuze wakundaga no kwinywera agatama yarengaga agashigisha ubundi agaca hano mu gahoromani yakundaga kunyura iwacu agahamagara mama wanjye akamubwira ngo mukobwa w'i Rwanda ngo waramutse noneho njyewe akanyita umwana we akambwira ngo muwo mukobwa wanjye ngo njye kumuha fanta tukamanuka mu gahoromani ku nterahamwe yitwaga Wenceslas n'abana be bambambanyi baracyariho noneho akameza iyo fanta akamuha pirimusi yo gushyira mama wanjye kubera ko yamwitaga mukobwa w'i Rwanda ahantu twarahabaye tuhagirira amateka maremare tuba munsi y'urugo ariko uko twabonaga uwo mudamu Kantengwa yajarajaraga agenda ajya gusahura uko bishyimbo azanye ibyo bicuma umusaza yabaga yarabitse n'inzoga ajarajara mbese ubona agenda tubona ko n'ubundi ari buvuge ngo hari hari abantu batarapfa kandi bahari barimo guhingwa ngenda Murebwayire Murebwayire Marie Murebwayire ari muri mukazi wa Kantengwa twigira inama yo kuvuga ngo reka tuve muri iyi nzu tujye kwihisha mu rwina urwina bataragamo inzoga aho ngaho turagenda tujyamo twikwikira amashareho mu rwina ariko byanga bintu by'ubusa akagira umukecuru rero Mbarushimana ariwe nyina wa Kantengwa umukecuru ukabona arajarajara aratujarajara iruhande aratujarajara iruhande ku bw'amahirwe tuza kubona umugabo w'umusilamu witwaga Muhammed Muhammed twamukuyeho ubuzima Muhammed yabashije kudukura aho ngaho muri urwo rugo twabonaga ko Protase ari umurambo urwo rugo twabonaga ko tutari buramuke urwo rugo twabonaga nta buhungiro n'ubundi ari uguhungira umurambo mu kigunda
kumfunika amaso kuko kwajyaga duhura ngiye kwiga njyarambonaga gusa akamenya mama wanjye nta bintu by'ubusabane n'abantu bakuru ngiye nabwiraga ngenda ariko abizi ati kumfunika amaso yanjye njyarambwira ngo yo ngo mbese ngo nangura ngo mvuye hariya mu rugo ngo iyo bakoreye mama wawe yifata ku munwa ndangije ndamubwira ngo mpame wambabariye ugasubira hariya mu rugo kubera ko mama yavugaga ngo ntabwo azagwa ku gasozi ajye kuribwa n'imbwa azagwa mu nzu ye ugasubira hariya ko wenda imfunguzo z'inzu bazisize mu rugi ukagenda ukandebera muri gatero ukankuriramo amashuko ukankwikirira mama wanjye imbwa zitamurya mahamedi mahamedi yaragiye kuko aragenda ibyo namubwiye sinajyanye nawe sinzi niba yarabikoze mohamed aza kugaruka arambwira ngo mvuye gukinga ngo mbega ibintu bamukoreye mama wanjye bamukubise nta mpamvu nawe umwanzi mu mutwe urimo imisumari ntakitsindagira mohamed arambwira ngo mbega ibintu bamukoreye zikabona ko afatanyije nawe ibikorwa ariko ntiyari afatanyije nawe ahubwo yabacaga inyuma akagenda akinjira ahantu akajya kureba abantu bahisha ahantu akabashyira utuzi akagerageza kubakura aho hantu mohamed rero yadukuye aho ngaho muri urwo rugo ngena murebwayi ari nijoro noneho murebwayi abanza dukura muri urwo rugo atujyana mu rugo rwa murebwayi umugabo yari yamutaye kare rwagatera yari yagiye ntaho bagihuriye mbese yakuremo ake karenge kuba afite umugore w'umututsi kazi ntacyo byari bimubwiye mbese yamuteranye umurebwayi ari wenyine noneho mohamed aratubwira ati rero aha hantu dore hari ba porotazi barinda gushyiramo umwuka namwe ntabwo bari bubareke bari bugaruke babica babicira aradufata tujyana mu nzu yo kwa murebwayi iradukingirayo arangije aravuga ati rero ati nimagera ndaza gukubita akavugirizo muze kumenya ko ari njyewe uje nawe amaze kureba inzira iyi ngiyi igana ku musigiti inzoga ajyane bahishe mu musigiti aha ngaho interahamwe zajagajaze zarimo zibaga inka z'abatutsi harimo mugabo mpamvu barabagaga bararyaga imihoro batemeshaga abantu niyo bari barimo babagisha inka byari ibintu bibi interahamwe zitwa kajinya hari interahamwe yitwaga murihano hari interahamwe yitwaga gasongo bari barajagajaze hari n'uwitwaga kagomba niwe wagize uruhare mu kwica mama wanjye nawe wamugize uko nguko manage yatukuye muri urwo rugo atujyana mu musigiti aduhishayo kugeza ubwo ingabo za rpf inkotanyi zaje zirimo zirasa zirwana n'interahamwe interahamwe zitangira guhunga zigenda ziruka kuko niko twasohotse mu musigiti natwe tugenda twirukanka tuboneza umuhanda wa kaburimbo 19 twagenze inzira y'umusaraba 19 hari bayeri bagendaga barebamo buri muntu wese bamujyana uwo wese bamujyana bica ntabwo umuntu yagarukaga ku murindi hari bayeri aho ngaho naho bahategeraga abantu bagendaga barebamo bica uruhongongo kugeza ku mushumba mwiza kugeza uko tugeze i Remera duhita tukandika ahantu mu rugo rutari rurimo abantu nibwo inkotanyi zaje zidusanga aho hantu iyo niyo nzira yanjye y'umusaraba aha muri aka gahoromani agahoromani kari kagoye agahoromani wabonaga ko abantu ari inyamaswa nta munyamuntu bari bafite ingabo za rpf nizo zadusanze ya bucya mitsingi zitujyana kuri sitade zongera zitujyana intera ndashimira leta y'ubumwe ndashimira umuyobozi wacu w'igihugu paul kagame ubwitange bw'adahwema kutugaragariza ko bacitse ku icumu abacitse ku icumu ubu dufite ubuzima nyabuzima turiho twiyubatse twarize twiga ku bwa leta yacu y'ubumwe kandi ikindi kintu gikuru ubu ntabwo turwaye ngo duheranwe n'indwara turavuzwa ndetse niyo bibaye ngombwa uburwayi bwacu bukaba bukomeye twakuriza indege tukagenda iyo niyo yari inzira y'umusaraba y'urugendo rwanjye hano muri aka gahoromani nkomeje kwihanganisha imiryango y'ababuze ababo muri aka gahoromani ariho kabeza nkihanganisha imiryango y'abazize jenoside muri uyu mudugudu wa gako ariyo murenge wa rusororo mu karere ka
kagasa ona kicukiro ibyahabereye nubugome bw'indenga kamere twakorewe n'abaturanyi twakorewe n'inshuti twakorewe n'ababyeyi baba natwiganye murakoze.